Ndagusuhuje wakoze subscribe hano kuri Arsenal Fans Media. Uyu ni wa muhungu wanyu Sam, umuhungu w'Inyagatare. Tuje kugira ngo nanone twongere tuganire ku ikipe ya Arsenal. Niba ufana ikipe ya Arsenal egera hafi kubera yuko ni wo muntu mba nishakira gusa. Ibindi byose tukabigira gutya twabizana hangana nanone tukabirebera hamwe kugira ngo ibintu bigende neza. Icy'ingenzi nawe reba ko wakoze subscribe ndetse urebe no muri comment wandike igitekerezo cyawe ugereranyije ibyo turi buze kuba twaganiraho. Reka duhere kuri uyu muhungu witwa Christos Zolis. Christos Zolis kuba diru ye yarangiye, ibyo ngibyo ni byiza kandi byose mwamaze kuba mwanabimenya, nta mpamvu yo kubigarukaho, murimo kujya mubibona ahantu henshi. Ahubwo cyo kureba ese ni umusore Arsenal yari ikeneye ku buryo n'aka kanya ishatse yava ku isoko nyine ry'umuwinga. Nibyo bintu tuje kuba twarebera hamwe, kubera ko uyu muhungu wahawe nimero 17 azajya yambara mu mugongo. Nimero yambawe n'uwitwa Emmanuel Petit, yambarwa na Alex Song Umunyakameruni. Iza kwambarwa na Alex Sanchez, yambarwa kandi na Alex Iwobi. Iza kwambarwa na Cedric Suarez, iza kwambarwa na Alexander Zinchenko. Uyu munsi sasa irimo irambarwa na Christos Zolis. Urumva abakinnyi bose nkubwiye bose bakanyujijeho mu ikipe ya Arsenal. Umuntu wayambaye wenda twavuga yuko wenda batayitanzeho umusaruro mwiza ni Cedric Suarez ndetse n'uwitwa Alexander Zinchenko, ariko ubundi Alex Iwobi aja no gusohoka mu ikipe ya Arsenal yasohotse mubona ko ari umusore witwara neza, utanga icyizere. Ariko Arsenal icyo gihe yakonaga ibyo kugurisha kugira ngo ibone amafaranga. Alex Iwobi yari umukinnyi mwiza pe, yari umukinnyi mwiza ajya kuva mu ikipe ya Arsenal, yari umukinnyi uko mutangiye no kugira icyizere cy'uko yabanzamo. Nyuma yaho rero nimero 17 kugira ngo ayifate, Sanchez yahise yambara nimero 7. Sanchez no kujya mu ikipe ya Manchester United, nimero 7 witwa barayibika, iza kwambarwa na Bukayo Saka. Sasa rero Christos Zolis amaze kuba umukinnyi w'ikipe ya Arsenal, amaze gusinya amasezerano y'imyaka 5. Ibyo ngibyo twagiye tubigaruka mu biganiro byatambutse, ariko uwitwa Andrea Berta aravuga ati abenshi batekereza yuko kuzana umukinnyi w'izina, uzana umukinnyi uhenze aribyo by'agaciro. Ati ikintu cy'agaciro ni ukuzana umuntu ufite umutima wa ekipe, icya mbere. Icya kabiri kuzana umukinnyi ufite talent. Icya gatatu kuzana umukinnyi wumva projet yacu. Uwo witwa Andrea Berta aravuga ati uyu nguyu ni umukinnyi uzashimisha amaso y'abafana ba Arsenal, ati haba ku kibuga Emirates ndetse no hanze ya Emirates. Abantu benshi bagendaga babona kuri account za Champions League. Urumva Champions League nyine bifite account yayo, bagendaga bamupostinga. Uyu ni umuhungu watsindaga amakipe akomeye muri Champions League, harimo na za Atletico Madrid, harimo za FC Barcelona. Nubwo ni makipe atagiye atsinda, ariko no kuri Arsenal yahuye na Arsenal ikiraho challenge ikomeye cyane, ahura na Ben White. Ibyo ngibyo byose mwarabibonye. Ariko ubu ngubu tuvugana Arsenal imaze kuba yamusinyisha. Uyu ni umuhungu kabisa ubona ko nubwo bavuga ni Alex Sanchez mushyashya, ariko iriya Pes Martinelli afite, Christos Zolis nawe arayifite. Ahubwo icyo Christos Zolis arusha Martinelli ni uko Christos Zolis we yacenga umwe agacenga babiri bose ashyira hasi. Christos Zolis yacenga umwe agacenga babiri agacenga batatu bose barambarara hasi. Ubwo niba muzi amacenga Leandro Trossard yari afite, mubonye undi mutipe uzajya ubikora, kuko uyu nguyu ni umuhungu uzajya utsinda ibitego, ariko none agatsinda igitego kiri entertainment nyine, kirimo gushimisha nyine amaso y'abantu. Ngo wa muntu utsinda igitego ukavuga uti byibuze nubwo atsinze igitego ariko ni igitego yakoreye kabisa. Kuko n'umuntu acenga umwe agacenga babiri akarekura ishoti igitego kikinjira, uwo ni uwitwa Christos Zolis. Amaze rero kuba yaba umukinnyi w'ikipe ya Arsenal, yatangiye imyitozo ndetse no ku munsi w'ejo azakora imyitozo. Ariko icyo mugomba kwamenya nuko ejo Arsenal ifite umukino itariki 25 n'iryarira, yateje ari kuwa gatandatu. Itariki 26 ni kuwa gatandatu, 25 ni kuwa gatandatu ya kuri 25 Arsenal ifite match, aho bivuga yuko izakina n'ikipe yo mu cyiciro cya kabiri hano mu gihugu cy'Ubwongereza. Ntabwo ndimo kuyikurura neza niba ari Norwich niba ari iye, nabyo turaza kubireba. Irashaka gukina nyine, ni umukino uzabera ku kibuga cya Arsenal cy'imyitozo, mbere yuko nyine Arsenal yerekeza mu gihugu cya Espagne kujya gukina n'ikipe ya Girona ndetse no gukina na Real Betis, igahita ikina na Borussia Dortmund, igakurikiza n'andi makipe agiye atandukanye harimo FC Como, ikaza igakina na Manchester City,
igahita yinjira muri shampiyona. Aho ngo ni ku ikipe ya Arsenal. Murabizi neza cyane ko ku itariki ya mbere bwo Arsenal izacina umukino ufungura pre-season, ariko ku munsi ku itariki 25 ubwo ni umusibe ejo Arsenal izacina umukino nanone wo gutegura nyine pre-season. Ni umukino uzabera ku kibuga cy'imyitozo, ariko nyine ubera inyuma y'amarido, ku buryo nyine rimwe na rimwe hatagize abantu wenda bajya ngo bafate amashusho ntabwo bamenya ngo mu mukino warangiye gute. Ibyo nabyo tuzabireba ko ntabwo byatwihisha, ariko Christos Zolis ni umukinnyi wa Arsenal, mutangire mwenjoying. Ikintu mutari mumuziho muzakimubonaho, kubera ko ni umusore muri Premier League mu ikipe ya Arsenal. Ni umuhungu mbona ko azatanga akazi, kuko nta kuntu Max Roman bitwara kuriya bagatanga umusaruro uyu ngo bimunane, kandi ari umusore. Ni ukuvuga ngo ni umusore wavaga iwabo aho ngaho mu gihugu cy'Ububirigi, nyine aho yakiniraga ntabwo ari iwabo, we ni umugereki ariko akina mu gihugu cy'Ububirigi, nyine niho yakiniraga muri shampiyona mu Bubirigi. Noneho akaza muri Champions League akajya gusura amakipe akomeye akayatsindira iwayo. Why not se no mu gihugu cy'Ubwongereza bitakunda? Yes, ashobora kuba atatsinda wenda match kuri match, wenda ashobora kuba ataba n'umukinnyi wagenderaho. Ku bwanje rero mwibaza nawe nkababaza muri comment, murahita munsubiza. Noneho zanje zo kwanga kwandika muri comment muzigabanye. Ngo nje yambajije ikibazo mashaka kugira ngo mugisubize, noneho ndebe ni bangahe barimo kwemeranya na transfer Arsenal yakoze. Ikintu ni bwiza kwandika muri comment, ese ko kubona ko Arsenal yabonye umuwinga ku buryo yakagombye kuba yarekura Martinelli ikaguriraho undi, cyangwa urumva yagumana Martinelli ikagumana Christos Zolis none ikaba yareka kugura undi muwinga. Yandika muri comment undebere niba Christos Zolis ari wo mukinnyi Arsenal yari yikeneye kurusha ibindi byose, ku buryo wavuga uti niyo tutagura undi muwinga byaba bibaye. Kuko impamvu mubajije icyo kibazo uraza kugisubiza, ariko nanone bazumenye iki ngiki numara no gusubiza icyo kibazo bazumenya kaka. Ikipe ya Arsenal umuwinga akagombye kubigura ikazana ni umuwinga ukuze mu mutwe, mu myaka ndetse no mu mitekerereze. Apana kugura umuwinga, kuko urabona muramuvuga Vinicius Junior noneho no kuva yakihinduza isura, yakibagisha bakamuhindura isura. Vinicius sinzi impamvu noneho natarimo no kumwumva neza kabisa. Ntago nyine ndimo kubona ari Vinicius Junior twari dusanzwe tuzi. Ubwo iyo tuvuze Vinicius Junior niwo muwinga uhari, niwo muwinga uhari. Twavuga Kvaratskhelia, abandi babara aho ngaho nyine bari average, kuko simbona undi muwinga utari Vinicius Junior, utari Kvaratskhelia, utari Luis Diaz, utari nyine hari abawinga bakodiga, kuko nyine hari abawinga kabone nubwo batari muri form, ariko byibuza ari wa muwinga uvuga uti ni umuwinga ukuze ku buryo agira ikintu agufasha kuri match zikomeye. Muraza kumbwira, urambwira uti ukuyeho Vinicius Junior na Kvaratskhelia, unyandikiye muri comment umbwira umuwinga wumva wazana mu ikipe ya Arsenal. Nibyo byaba byiza, nibwo comment zaryoha, nibwo comment ziri buryohe. Wowe fata uvuga uti niba Arsenal itabona Vinicius Junior na Kvaratskhelia, kuko biragoranye ko aya makipe nyine bayasohokamo, andika muri comment umbwire Arsenal urabona yazana uwuhe muwinga uruta Martinelli, uruta Christos Zolis, noneho ukavuga uti izanye uyu nguyu. Byaba ari sawa mu bawinga uri bwandike wenda Vinicius Junior umushyire ku ruhande, kuko biragoranye, wenda birashoboka ariko biragoye, na Kvaratskhelia nawe biragoranye. Utanditse Kvaratskhelia na Vinicius Junior, wowe nyandikira muri comment umbwire uti uyu niwo muwinga mbona Arsenal yazana, noneho agacalenginga Martinelli na Christos Zolis. Wowe ushobora kuza kwandika Marcus Rashford, kuko njewe atari Vinicius Junior atari Kvaratskhelia, nje napfa kuzana Marcus Rashford, kuko ni umusore umenyereye Premier League, arayimenyereye ku myaka ye 28, ni umusore waza akaba yagufasha muri Premier League. Icyo ngicyo ugomba kuba wakimenya. Niyo mpamvu mba navuze ati urandika muri comment umbwire. Aho ngaho turahavuye. Tweresize kuwitwa Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes ikipe ya Arsenal bid yatanze miliyoni 70, byo byamaze kwemezwa ko yamaze kuzitanga, ndetse na personal terms byarangiye kugira ngo Bruno Guimaraes yetse mu ikipe ya Arsenal. Igisigaye ni igisubizo cya Newcastle kuze accepting cyangwa se kuzemera. Nkuko Fabrizio Romano bitangaza, aravuga ati Arsenal amaze kumvikana n'umukinyi kijanye na personal terms, ndetse ina biddinga miliyoni 70 z'amapaundi. Ariko nanone hari ikintu cyo kwibaza, hariho ikintu cyo kwibaza, ese Newcastle azemera?
kuko nicyo kintu cyonyine dutegereze. Arsenal bidinze bidi yayo ya nyuma kuri Bruno Guimaraes, sinekeza ko Arsenal ibuze kongera gutanga ni mafaranga kuri uyu muhungu. Ku myaka 28 9 arimo kujya kuza 29, Arsenal yatangiye gutekereza iti iyi kipe niramuka yanze aya mafaranga. Nabonye rumors reka mbikubwire gutyo, ni rumors ivuga yuko Arsenal yahita yerekeza kuri Kobbie Mainoo wa Manchester United mukareba ko yamusinyisha. Ni rumors ariko Kobbie Mainoo, kuko Manchester United irimo iratekereza kuzana Manukone twabonye ko Arsenal imwifuza, ariko ngo kuba Man yarazanye Yuri Tielemans, ikaba isanzwe ifite ba Manuel Ugarte, ikaba isanzwe ifite ba Bruno Fernandes, bakavuga ati Kobbie Mainoo mu ikipe ya Manchester United naho twamujyaho tukamuzana, kuko Alex Scott biragaragara yuko ikipe ya Chelsea iraza kuba yamutwara. Chelsea nayo irimo kugenda ikurikira Arsenal, irimo iravuga iti ahari wasanga niyo mpamvu Arsenal twari ibikombe, reka tujye kuri ba bakinyi yifuza. Ubanza hari Arsenal ishobora kuzajya ku mukinyi ikayobya Chelsea ikamugura. Ubu nabonye yamaze kumvikana n'umudefenseur w'Umufaransa, uriya umwe wasimbuye Saliba uri ukina ikipe ya Crystal Palace, bamwita Ndera, umusore bita Maxence Lacroix. Rero Maxence Lacroix ni umusore umudefenseur w'ikipe ya Crystal Palace amaze kumvikana n'ikipe ya Chelsea. Uwo ngo ni umudefenseur Arsenal yendaga ngo isimbuze Saliba. Bivuze ko Arsenal isigaye iri kuri Ezri Konsa. Maxence Lacroix amaze kuba yavaho, ntabwo akijoyinize Arsenal, ajya kujya mu ikipe ya Chelsea. Uribuze ko yakurikiwe na Alex Scott kandi nawe Arsenal yamwifuza, ukibaza ngo kuki Chelsea irimo kugenda noneho ikurikiraho Arsenal irimo kugenda yerekeza. Niyo mpamvu Arsenal irimo kugenda isoza deal ya Bruno Guimaraes, kuko yamaze kumenya amakuru ko Chelsea yatangiye kuganiriza ikipe ya Newcastle kugira ngo irebe ko yatwara Bruno Guimaraes yongere ikore gapapu ikipe ya Arsenal. Bruno Guimaraes uyu munsi ndabizeza yuko iyi deal iri burare irangiye, biraza kugera ku saa sita za nijoro iyi deal yarangiye. Turaza ko twabonye here we go, cyangwa se nibidakunda bizajya kugeza ku munsi w'ejo mu masaha ya saa 5 z'amanywa iyi deal yarangiye, cyangwa se byanze Arsenal yabivuyemo, kuko ndabona uburyo aho step igeze yo kuba bamusinyisha igeze byibuze kuri 85% kugira ngo Arsenal mutware. Personal terms byarangiye, Arsenal amaze kuba bidding amafaranga, igisigaye ni Newcastle kugira gute kwemera amafaranga. So dushobora kuza kugera mu kanya gato cyane mu masaha ari hejuru nko mu masaha 6 ukabona ngo deal done, byose byarangiye. Umuhungu agahita akora ikizamini cy'ubuzima ku munsi wo kwa 5 cyangwa se ku munsi wo kwa 6. Gusa nkuko nababwiye ejo kuri Christos Zori simbabwira yuko na amasaha 28, kuko nagenderaga nyine ku birimo kwandikwa, naka kanya ngende ku birimo kwandikwa. Iyi deal ya Bruno Guimaraes ntabwo nayo nayirengeje amasaha 28 kuba yarangiye. Iri joro irarara irangiye, cyangwa se bizagere ku munsi w'ejo saa 5 z'amanywa yarangiye. Bigeze ku munsi w'ejo saa 5 z'amanywa itararangira yaba ipfuye, kuko aho bigeze hano kuri final decision ya nyuma. Arsenal niho igeze itanga amafaranga yayo ya nyuma kugira ngo irebe ko abona uwitwa Bruno Guimaraes imukore mu ikipe ya Newcastle imuzane mu ikipe ya Arsenal The Gunners. Reka tuganire kuri ibyo ngibyo mu kanya gato hacanije kugaruka turebera hamwe ku bandi bakinyi Arsenal irimo kugenda yifuza. Twari turagwana kuri Christos Zoris ndetse no witwa Bruno Guimaraes kujoining ikipe ya Arsenal The Gunners. Hari abadefenseur Arsenal yifuza, hari abamediateur Arsenal yifuza, hari abawinga Arsenal yifuza, ndetse Arsenal kandi kuri Julian Alvarez ntabwo irakurayo amaso. Byose ni mu kanya gato turaza guhurira ku Muhuro Sports TV, ariko mwibutse yuko ahanga ari kuri Arsenal Fans Media. Muhuro Sports TV turaza kuba twaganira ibindi bigiye bitandukanye. Kanda subscribe. Uyu ni wa muhungu wanyu Sam, Muhungu Nyagatare.